Kukwereka moderi idasanzwe, moderi nziza wasokoza mu musatsi wawe, sibyo? Ukagira umusatsi mwiza, umusatsi ufite fraîcheur. Duhaye ikaze abantu bageze hano bwa mbere kuri Fofo TV Show, mwiyumvemo ikaze. Nsaba utarakora subscribe, nakore subscribe, mukoreshe like na comment kuri kino kiganiro kugira ngo mba mpora mbaha ibiganiro byiza by'ubwenge tugira hano kuri Fofo TV Show. Ariko mana, turabakiriye, sibyo? Turabakiriye abashu, tuje gusokoza. Mbwira abantu, sibyo, munkurikirana, muri ab'agaciro, muri inkoramutima zanjye. Oh mana, kuba mbafite ndanezerewe, kuba mbafite muri abanjye, sibyo? Nanjye ndi uwanyu. Ikintu cyerekeranye n'umusatsi ushaka, andika muri comment umbwire. Ikintu cyerekeranye no gutega igitambaro cyangwa igitenge, andika muri comment umbwire. Wigenda utambwiye. Nsaba icyo ushaka wumva nazagukorera, uko wumva nazagufungira umusatsi, binsabe, sibyo? Be ndabakunda. Ariko chérie, tugiye kwifashisha rero aka kantu, sibyo? Tugiye kwifashisha aka kaboro dufunga umusatsi. Ngiye kubereka moderi ushobora gufungaho umusatsi. Tubanze dutange dusokoze, noneho turagenda dusokoza dusa nk'abawujyana inyuma. Si inyuma gusa uri buze kuba ushingiyeho umusatsi wacu, oya, haraba hariho n'akadesign. Ese uziko wakikorera na design utagiye muri salon? Koma abamama mutabizi cyangwa abakobwa munyegera, abakobwa mumeze muti? Murabizi ko dukunda abakobwa. Iyo ufite umusatsi mwinshi ukunda gufunga chignon, ariko abantu bafite umusatsi mwinshi bambwire nzabereke n'iyindi moderi wasokoza utafunzemo chignon. Mwandike muri comment nzayibereke, sibyo? Kuko nababwiye ko mpari ku bwanyu, mpari ku bwanyu, ntabwo nzigera mbatererana, ntimukantenguhe. Nimba ukurikiranye video, ihangane sho usige n'agacomment, kora akalike, sibyo? Okay. Ugenda uzirika, kuko iyo ukurura, sibyo, wegeze inyuma burya niko aka kantu kagenda koroha. Rero bigusaba kugenda ukurura ukaza kugeza aho wumva chignon yawe uza kumva uyishaka igeze. Hari ahantu chignon yacu tuza kuyishaka igeze. N'aha ndongera nzirike, kuko uri kubona ko aka karase nakajyanye nkakagarura. Ntabwo birangiye, sinzabigishe ukuntu bakora twa tubebeya. Uyu munsi ntabwo ari two nje kubigisha, uyu munsi nje kukwereka moderi wakora ukaryoshya chignon yawe, sibyo? Bakibaza ati: "Se uyu muntu yagiye muri salon?" Ngareba ibintu ngiye gukora. Urahita uza ucomoremo uyu musatsi, comora umusatsi wawe. Abantu mwari muzi ko musanzwe mukora ibi bintu mwagiye muri salon, ninde wabibabeshye ko nawe wabyikorera? Nshaka kubona umurongo wagaragaye. Ka nifashisha aka kantu. Ujye umenya kwishyirira mu moderi wafunze agachignon, kandi nabonye bisa neza pe, bigaragara neza cyane. Iyo wafunze agachignon ukagira gutyo, ugashyiramo aka kantu k'akadesign imbere, iba nziza, sibyo? Iba nziza kurusha kuriya wajyanye inyuma yose. No, iba nziza cyane, igaragara neza. Neza cyane, ndasa nk'ugenda nkushunga. Noneho ngiye kugenda nsokoza iyi yaha, nkwereke ukuntu nayo iyi shinyo turahita dusa nk'abayibumbatira ntishamarare, sibyo? Sinshaka ko ishamarara kandi sinshaka ko nta kintu iraba yangije. Kuba twakuyemo ka gasatsi, sibyo? Mana, ni byiza ku bantu mufite umusatsi mwinshi, gera usa nk'uwuryamisha uyu, ntuze gushamarara, sibyo? Uri kubona ko wegeranye, Nayigisha inyuma, ndi umusatsi wanjye si muremure cyane, ariko icyo nshaka kubabwira mwakibonye, sibyo guys? Wikirirwa ujya muri salo gutanga y'amafaranga, nawe utu ni utuntu dodo kereka uramutse ugiye kuba wamesesha. Mfite kano kantu, urabona ko kajyanye n'imyenda nambaye, ndahita nkashyireho gutya. Nimba wowe utanagafite soke, ushobora kuwuryamisha kuriya, sibyo? Wabonaga hari icyo utwaye? Ndambwira, urabona iyi moderi atari nziza? Urabona itaryoheye ijisho? Rero nawe wagerageza, inshuti z'ubwiza, inshuti dukera gusa neza, kugira ngo nawe use neza, ugende mu nzira utafunze iriya shinyo. Aha ngaha inyuma umusatsi wa kera muke ntabwo wageze. Nimba wowe agasatsi kawe ari gake, nawe wigeza kure cyane. Njye wabonye ko nari nagejeje kure cyane, nari nzi ko umusatsi waba warakuze cyane, ariko uri kubona ko nibi nta kibazo pe, birasa neza. Ahantu waba ugiye bagira ngo wagiye muri za salo gusokoresha. Rero ndagushimiye we wakurikiranye Fofo TV Show, Imana yo mu ijuru iguhe umugisha, mureke tuzasubire ubutaha. Bye bye.